Ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti mwana w'umuntu igiti cy'umuzabibu ndetse n'amashami yacyo birusha ikibindi biti byo mu kibira ni ukuri kuba uri umurokore ukabusenga ukumva Imana ivuga urushika abasenga batumva Imana ivuga igiti cy'umuzabibu murushika ibindi biti byose byo mu kibira murushiki umuzabibu urushiki inturusu urushiki avoka ko nazari imbuto urushiki amaronje kuba Imana ivugana natwe tukumva ijwi ry'Uwiteka abandi bakubita imbanga hasi kangahe Imana ntivugane nabo ntibahereza umwuka w'Imana kandi na murushika ibindi biti byose byo mu kibira ngo mbese hari uwagishakamo ibisate ngo abikoreshe cyangwa se umuntu yakibazamo agati ko kumanikaho ikintu bene data shuti z'umusaraba kubwira ijambo banza bibaze mu rukore mu Kristo nyahantu ngo mbese hari uwagishakamo hari uwakibazamo agati ko kumanikaho ibintu hari uwakibazamo akabaho hafi aho ngaho banza bibaze ngo impamvu Imana ikwitayeho mu Kristo ikakurinda ibyago n'amakuba abandi bakaba barapfuye ugasigara 94 ukasigara abagahunga wewe ukabona urarurokotse ukagaruka nawe warahunze Imana igutegereje kuzakubazamo imbaho nagati ko kumanikwa imyenda ubona umusaruro Imana igutegereje mari uwuhe nta kindi umuzabibu ukeneweho cyangwa se navuga itunda rya marakuca nta kindi undi musaruro na matunda kuko umuzabibu nabonye amafoto bene data rya no ku isi banyoreza amafoto nabonye utabaza mu rubaho nta kindi utegerejwemo uretse imbuto gusa kubaza itunda rya marakuca naye wacu tutabona imizabibu nubwo wabyibuhute nta wabaza mu rubaho nukuri igitegerejwe muri ryo tunda rya marakuca hategerejwemo amatunda gusa nta kindi nuko noneho umva ku Uwiteka avuga ngo dore bagitaye mu muriro nk'inkwi umutwe wacyo n'ikibuno cyacyo birashirira kandi hagati yacyo naho harashya mbese cyagira icyo kimara dore bagitaye mu muriro wacyo bagitaye mu muriro nk'inkwi umutwe wacyo n'ikibuno cyacyo kirashirira hagati yacyo harashya umutwe warashiririye wiki giti ntabwo kigitekereza neza nta bwenge kikigira reka da umutwe ubwenge bwaragiye umutwe warahiye icyerekezo ni amaturo gusa n'agafaranga umutwe warahiye niba ari n'igiti cy'abashumba raporo ni kashi ntabwo ari raporo ku mukumbi raporo ni amafaranga umutwe warahiye ndi kimenye ikibanza ngo kimenye igiheruka nigishake kibe ari n'igiti aho uri hose waba uri n'umuyobozi aho wicaye hose wibuke ko Imana yahakwicaje hari abo mwiganye babuze akazi zirikana ko weho Imana yahakwicaje ngo ugire umumaro mu gihe gisa n'iki ndibuka muri Matayo aho Yesu yabwiye abigishwa be numbari 27:16 havuga ngo nuko rero mugende mu mahanga yose yo mu isi mujye guhindura abantu mwigishwa bajye aho Imana yakujyanye yakujyana no muri za ministeri yakujyana mu kazi runaka yakujyanye ngo ugende ujye kwamamaza ubutumwa bwiza mu bucuruzi yakujyanye mu bucuruzi ntabwo yakujyanye mu rwego rwo gushaka amafaranga kuko uzatanga raporo yuko witwaye mu bucuruzi uzahatangira raporo tujya tuvuga abacuruzi bakumva ari abafite iminzani gusa yewe yaba ucuruza imyenda dore Imana yakujyanye yo uri umukozi wayo kugira ngo we gucuruza byonyine gushaka ahubwo uhindurira abantu kuba bigishwa ba Kristo ariko ikibazo cyariye umutwe ibitekerezo n'amafaranga ariko se koko ni gute waba uzikurinda igihugu ariko kurinda urugo rwawe bikakunanira umugore wawe akarara mu cye cyumba nawe ukarara mu cyawe urumva iki giti kitarahiye umutwe cyahiye umutwe aho Imana iguhereza ubutunzi ukanga kubyara no guheka ngo abantu utazabura icyubaha ukorora amapusi n'imbwa urumva ufite ubwenge buzima
ipusi zikakunywera amata, imbwa zikarya inyama, abana bagukomotseho umugore yasama inda ati tuyikuzemo, ariko imbwa ukayorora cyariye umutwe gishya n'ikibuno, kibuno ntabwo cyicara hamwe. Ireka damu kirajya mu tubyiniro muri massage, ntutinye kwambarira isi ubusa, bakandagura umubiri wose amabere bayakanda muri massage, cyariye umutwe gishya n'ikibuno nticyicara hamwe. Iki giti ntigitinya guca inyuma y'umugabo, ntigitinya guca inyuma y'umugabo cyangwa umugore cyashatse, ntigitinya gukora ibizira, ugasanga kirakingana. Iki giti cyahiye umutwe, nta bwenge buzima, niyo mpamvu usanga bimwe biri gusambana n'amatungo. Cyahiye umutwe gishya n'iki hagati, kirashya inda zarahiye. Yebaba we, abakobwa barakura ibyinyo, cyahiye inda biri gutuma inda zirashirira z'abahanuzi, inda z'abahanuzi ziri gutuma bahanura ibitangaza n'imigisha hejuru y'inda kugira ngo bakunde barye. Cyahiye umutwe gishya n'ikibuno, hagati kirashirira, inda zabaye inda hagati harashirira. Aho usanga umusore w'imyaka 20 ari kwihambaho umukecuru w'imyaka 60 ngo bashaka n'ejo kugira ngo abone imibereho, inda zarahiye kandi arabakristo ngo bagiye gusezerana. Ye baba we, cyahiye umutwe, ugasanga umukecuru n'umwuzukuru bashakanye kubera inda, hagati harashiririye, nta buzima kigifite. Ijambo ryambwiye ngo kikiriho ntacyo cyamaze, ukiri mu iduka ntacyo wamaze, ukiri muri biro nyobozi y'itorero ntacyo iki giti cyamaze. Iki giti gihawe mikoro ntacyo cyamaze. Abagore bambara ubusa uri umushumba uri bishopu ukavuga uti ntacyo bitwaye, ni amahoro, ni amahoro. Iki giti kikiriho ntacyo cyamaze. Reka da, ingo zirasenyuka munaka devorce uko ari wowe wanabasezeranije, yakuzanira undi ukemera kubasezeranya, waravuze ngo bazatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse, kandi ntiwigeze ubona ko Yesu yagarutse, nta n'urupfu wabonye kubera imbaraga z'amafaranga. Cyahiye umutwe kubera amafaranga. Gishya n'ikibuno kikiriho ntacyo cyamaze. Yebaba we, inda zabaye inda zirashirira, abantu barabasha kumena ibyo kurya, abandi inzara zabishe, imfubyi zitagira kirengera, imitwe yarahiye, amaso arashirira, nawe ukibasha kubona umutinde nyakujya. Reka da, buri wese arakurura yishyira. Reka da, amazu muri kubaka hirya no hino, ugasanga umuntu afite amazu n'akazu. Reka da, imitungo ari kusanyirizaho, ariko ntawe yabasha guhereza n'ikiro cy'umuceri. Yewe, cyahiye umutwe gishya n'ikibuno, hagati yacyo kirashya. Yavuga ngo mbese niba ntacyo cyamaze, ubu hari cyo cyamara. Niba cyarahiye umutwe ikibuno, amabuno agashya, abagore birirwa bazunguza amabuno, ubwenge bwawe ukaba uri mu mabuno. Noneho tugeze naho guhaha ibintu byo kwambara ngo amabuno agaragara mataye, abandi bari kwiteza ishinge barashaka, ubwenge bwagiye mu mabuno. Abagabo n'ahandi amaso baragenda bakanuriye amabuno y'abagore. Kadata, wagira ngo ni rusake inuko ibonye inkoko kazi, ukabona umuntu w'umugabo ari kugenda akenguza hejuru y'amabuno, agenda atitira nk'imbata zigiye kunywa amazi. Mabuno yarahiye, n'abandi amaso arashya arashirira. Ntikibasha gutekereza iby'umumaro. Mbese ubu hari cyo cyamara? Mu gihe kigwiriwe n'akaga, hari cyo kiri bumare? Nuko kubwira ijambo ahangaha, nanone ndacyabwirwa ngo mbwira abantu b'Imana bari kunyumva, iki giti cyahiye umutwe. Abenshi barambwira ngo ubutumwa bwawe buradufasha. Yo, none se niba bugufasha umutwe ko wahiye ukabushyiraho drede nk'iz'abarastamen, uri umukristo, impanda nivuga uzasanganira Kristo, uriho drede, amatwi waratobaguye wujuje amaherena, impeta ngizo ku mazuru, iminwa usiga nk'umununi w'intuza, niko ye, inzara ari ngizi ikizu, niko ye, impanda nivuga uzasanganira Kristo, ari ukumeze wambara kora, wambara kamini, uri kwambara ubusa. Cyahiye umutwe gishya n'ikibuno. Nuko ahangaha kavuga ngo uzi igihe umaze, ariko ntuzi iminsi usigaje ku isi.
bikubereye byiza niba hari n'uturariro rusikaranye twabutwukuramira ubugingo bwawe ugahitamo ubwami bw'Imana ngabwira abakristo ngo nanone ndongera kubaburira ngo mwikuremo ikintu cyo gusabiriza amasengesho mwige kwisengera mwige gukizwa abantu batababona si ngombwa ngo wibombarika ruko abantu bari kukureba ahubwo naho batakureba wige gukizwa turi mu minsi igiti cyahe icy'umuzabibu cyahiye umutwe aho rugusanga hari udukorosi tumwe na tumwe amave n'utubari harimo ibyumba by'abashumba n'abapasiteri bari kunyweramo za mitsingi bari kunyweramo za kambuca abapasiteri bari kuzuye isindwe hari abakristo bari kurya itabi ry'urumogi ijisho ry'Uwiteka ryarabibonye abandi bari kugambanirana mukamena amaraso atariho urubanza cyahiye umutwe gishya n'ikibuno Uwiteka araje kubaranwa namwe ntaribagirwa kukitwa abatambya abashumba Imana yambwiye ngo mbabwire ngo uko muri gushishikarira amaraporo y'amafaranga yambwiye ngo mbabwire ngo Uwiteka yiziye buri wese yitegura bari gutegura raporo y'intama yaragijwe umukumbi aho wahawe kuragira hose ni niba utarera ha ukishoramo witegura gutanga iyo raporo y'umukumbi uko Imana igiye kukubaza umukumbi ntama zayo.